Yavuye kuvoma yihuta, ageze mu marembo atangira guhamagara ati: "Mama, mama, noneho ndabangutse ngeze hano hakiri kare. Nasanze y'abavomyi bake, nagezeyo mpita mvoma." Yateretse amazi muri salo akomeza guhamagara, ariko mama we ntiyamwitaba. Yinjiye mu cyumba asanga mama we asinziriye, aribwira ati: "Reka ndeke kumukangura, njye gukura ibijumba munsi y'urugo, ndagaruka yicuye." Ibijumba yabikuye yihuta, agarutse mu rugo azahamagara ati: "Mama, mama, nturabyuka?" Yasubiye mu cyumba cya mama we asanga agisinziriye. Yaribwiye ati: "Nasize asa n'urwaye, none asinziriye ntashaka gukanguka. Reka ndonge ibijumba, ninsoza atarakanguka ndamwicuza amusakuriza noneho." Yaronze ibijumba, akibirangiza ajya kureba mama we mu cyumba, amushyira umunwa mu matwi maze arasakuza ati: "Mama, mama, waretse kwisinziriza utyo ukajya kuncira imboga? Urabona se ndazica nte ko iyo nziciye umbwira ngo ntabwo zizongera gushibuka? Mama, umbwira ko nzica nabi. Kanguka uzice uhite uryama nitekere, ndongera kugukangura bihiye." Mama we nabwo yaramwihoreye. Uwo mwana w'umukobwa wo mu kigero cy'imyaka 12 yigiriye inama yo guteka ibijumba, byashya mama atarakanguka akajya kumukangura none afite akanyafu, kuko yibwiraga ati: "Nanjye yambyukije ngatinda gukanguka azana akanyafu akankubita. Ubushize tutarajya mu biruhuko niko yabigenje, natinze kubyuka yankubise akanyafu ku maguru mpita nkanguka. Noneho reka nteke vuba nanjye ndabimukora." Yatetse yiririmbisha uturirimbo twari tugezweho muri iyo minsi. Mu mwanya muto ibijumba birashya, abikuraho abirambika ku ruhande. Yanze kongera gukangura mama we, ajya gusoroma imboga avuga ati: "Nakanguka agasanga naziciye nabi ntarasakuza, kuko niwe wanze kubyuka. Ntako ntagize ngo abyuke yanze." Yagiye guca imboga yitonze, abigenza nk'uko mama we yabigenzaga, hanyuma ajya kuziteka. Mu kuziteka yagiye kureba ibishyimbo byo gushyiramo, asanga ibyo bafite birashira uwo munsi. Amaze guteka imboga, yaruye ibyo arya abishyira ku ruhande, ajya gukangura mama we ngo arye, nabwo yanga gukanguka. Yafashe ka kanyafu akamukubita munsi y'ibirenge, mama we ntiyakanguka. Yakamukubise mu ntege bibuko, akamukubita ku ijosi bibuko, aribwira ati: "Ariko mama ari kubinkora ku bushake." Yagize ikiniga ati: "Mama, wamvugisha nibura, mbabarira umvugishe mama, niba ari n'amakosa nakoze ngo usabe imbabazi. Impamvu nagiye ku mugezi ngatinda ejo bundi ni uko hari abavomyi benshi, wari warakaye ngo usabe imbabazi, nkubwiza ukuri, none wanze kubyakira. Nari nzi ko wambabariye." Yibwiraga ko ikiri gutuma atamuvugisha ari uko yamurakariye wenda. Yakomeje kumwinginga ati: "Niba wenda nakosheje uyu munsi, basi mbwira ikosa nakoze, nushaka unkubite, ariko mbwira ikiri kumpora." Nabwo mama we yakomeje kumwihorera, akomeza kwiryamira. Umwana w'umukobwa yamwitegereje mu maso, abona asa n'uwacitse intege, afite ibitotsi byinshi, ariko amaso asa n'ari kureba. Arongera aribwira ati: "Reka mureke, wasanga ananiwe, ahora mu mirimo myinshi ntajya aruhuka. Ibyo kuba nasize ari gutaka mu ndabyo yaba ari ukwirwaza, ntabwo byari bikaze. Nanjye iyo mubwiye ko ndwaye mu nda arambwira ngo urahita ukira, kandi niko bigenda. Ubu se njye kumucira imiravumba? Reka mureke musige ibiryo iruhande, nijoro nakanguka ararya." Yabisize ahajya kwirira ibye, ariryamira. Mu gitondo cya kare yabyutse yumva intama yabo isakuza cyane. Ubusanzwe mama we yarabyukaga akayiha ibyatsi, agakomereza mu tundi turimo mbere y'uko agera ahandi hantu ajya. Uwo mwana w'umukobwa yatunguwe no kumva isakuza, mama we atazindutse ngo ajye kuyahirira cyangwa ngo ayigaburire nk'ibisanzwe. Mbere yo kujya kureba mama we, yagiye kwahirira intama, arakubura. Amaze gukubura yibuka ko ibishyimbo yabimaze mu nkono, ajya gufata ibyo guteka. Bitangiye kubira yibuka ko nta munyu wa gikukuru uhari wo gushyiramo. Batekaga ibishyimbo bimaze iminsi by'ibigugu, ku buryo byasabaga kubishyiramo uwo munyu ngo bishye vuba. Noneho uzamuye yari afitiye mama we zo kumureka ngo akomeze yiryamire, yazishyize hasi, yinjira mu cyumba cye asakuza cyane n'umujinya mwinshi ati: "Mama, byuka unyihere 100 njye kugura igikukuru ku muhanda. Ubwo se urumva biragenda bite? Ibishyimbo ntabwo byashya. Mama, rekeraho kwisinziriza, umpe 100 njye kukigura." Mama we yakomeje kwiryamira. Umwana aramwegera, aramunyeganyeza, yanga gukanguka. Ubwo batazi aho buvuye buvanze n'agahinda bwatangiye kumuzamo, yibaza icyabaye kuri mama we arakibura, agerageza kubwikuramo. Yasutse amazi mu gakombe araza yamumenaho, mama we nabwo ntiyakanguka. Yakomeje kuyamusukaho, agira ubwo atoha n'ikirago yari aryamyeho kiratoha, agira ubwoba arekeraho, arivugisha ati: "Adakanguka akankubita." Gusa nawe yakabije. Yarebye aho yasize ibiryo nijoro asanga atabiriye. Yaribajije ati: "Ejo nagiye kuvoma se haba hari ahantu yagiye akaba yariye? Inzara yari inanyishe, ejo nari natetse bike, reka mbyirire akanguka ibishyimbo bihiye." Yamaze kubirya, abonye ko nta handi aravana amafaranga yo kugura igikukuri, ajya ku muhanda. Yageze kuri butike asangamo umudamu, aramubwira ati: "Mama yanze gukanguka ngo ampe amafaranga yo kugura igikukuri. Niba bishoboka mike 100 ndayaguha ku mugoroba yakangutse." Uwo mugore w'umucuruzi yaramubwiye ati: "Sinkopa abana, genda uzane amafaranga cyangwa ubwire nyoko abe ari uza kwikopesha." Umukobwa yasubiye inyuma ababaye, agaruka iwabo, ajya ku muturanyi n'agahinda kenshi, amusobanurira uko mama we yanze gukanguka bigatuma ajya kwikopesha igikukuri nabwo bakakimwima. Uwo mugore yarikanze ati: "Jize, uvuze ngo iki? Ngo mama we ntarakanguka kuva ejo?" Ngo wakomeje kumwicuza ntiyakanguka? Gisele ati: "Yego rwose daddy, nuko byagenze. Yanze gukanguka, mumenaho amazi, mukubita iminyafu, yanga gukanguka. Ikiri kunyereka ko ari kwigiza nkana ni uko atari no guhindukira, kandi wagira ngo ari kureba. Ndi kugera mu cyumba ahari agahita ahindukira, akongera kwigira uko yari ameze." Ibaze nawe umuntu wasinziriye atiyoroshe neza mu maso, afashe ku nda, ivi rimwe riri hejuru. Uko niko yagumye. Wowe urumva atigiza nkana? Dative yabize icyuya Gisele, bimutera ubwoba. Yaramubwiye ati: "Noneho reka nkenyere igitenge, nguhe igikukuri, tujyane njye kwicuza mama wawe. Ndumva ngize ubwoba, ibyo nketse ninsanga ari byo." Dativa na Gisele berekeje mu rugo. Bagezeyo, Gisele abanza gushyira igikukuri mu bishyimbo, ahamagara mama ntiyakanguka. Dativa yahise yinjira mu nzu. Ageze mu cyumba cya nyina wa Gisele, ahita asakuza ati: "Ayiwe Gisele, mbega ngo uraba umwana!" Gisele yinjiye yiruka, asanga Dativa ari kurira yaboroze, ati: "Habaye iki, daddy?" Dativa ati: "Gisele, koko uri umwana pe! Mama we yapfuye ejo ntiwabimenya, ugira ngo yasinziriye none ageze uyu munsi." Gisele yari umwana uzi ubwenge, abana na mama we gusa, ku ishuri ari umuhanga, mbese ari umukobwa ushimishije, ariko ntiyari azi uko iyo umuntu apfuye amera. Ikindi, ntiyumvishaga ko mama we yapfa kandi yari muzima. Mbere yo kujya kuvoma, mama wa Gisele yari ari gutaka mu nda. Ntibyari bikomeye cyane, wabonaga arakira vuba. Gisele akimara kugenda, mama we byarushijeho gukomera, haramurya cyane ku buryo no kwikura hanze byabaye ikibazo. Yakomeje kwigaragura ku karago yari yasohoye hanze, ku bw'amahirwe yumva ibyamuryaga bisa n'ibimurekuyeho gato. Yariruhukije, aribaza ati: "Ni inzoka se zimfashe muri ubu buryo?" Yanuye ikirago, ajya gusasa neza, hanyuma ariyorosa ngo aruhukeho iminota nk'10. Akiryama, mu nda harongeye haramurya, birazamuka bigera mu bihaha, yumva atangiye kubura umwuka, umutima utera vuba cyane, umutwe nawe uramurya, yumva noneho bimurangiriyeho. Yashatse guhaguruka biranga, inyota iramwica, buri uko ajya kunywa amazi, yigaragura ku buriri. Hashize nk'iminota 10 ari kuribwa atyo, yumva bigabanutse. Nk'umuntu mukuru yatekereje ko uko byagenda kose hari ikibyihishe inyuma, aravuga ati: "Byanga bikunda hari umuntu ushaka kunkura ku isi. Ningarura agatege ndahita mpamagara abantu baze banjyane ku bitaro, uretse ko ibyo ari byo byose kwa muganga batabona indwara." Yafashe agapapuro yandikaho utugambo, ari nako uburibwe butangiye kugaruka, noneho bwikubye ubwa mbere. Yanditse vuba vuba, agashyira ku musego. Uwo mwanya umutwe utangira kumurya nk'uwo bahonzemo inyundo, amara arikaraga, guhumeka biranga, n'imbaraga zo kwigaragura zirabura. Mu minota itarenze 2 yari amaze gupfa, ka gapapuro yanditse ko kamuri munsi. Yari umubyeyi ukiri muto, uri mu myaka 35 gusa. Dative yamaze kubwira Gisele ko mama we atasinziriye, ahubwo ko yapfuye. Gisele arira mu ijwi riranguruye, afata mama we mu maso ati: "Mama, oya, ntiwapfa." Yamuririyeho, akomeza gusakuza. Dativa biramuyobera. Yaribazaga ati: "Ubu se njye guhamagara abantu, uyu mwana musige muri iyi nzu? Noneho ndasanga nawe yapfuye nimujya kure." Yafashe Gisele mu maboko, amukura kuri mama we. Gisele aramwiyaka, akomeza gufata amaboko ya mama we, arira cyane ati: "Ko nagusize uri muzima, uri gutaka mu nda nabyo bidakabije, upfuye ute koko mama? Nanjye ngiye gupfa kuko wapfuye ntacyo ubaye." Dativa yahise asohoka, ajya mu baturanyi ngo abamenyeshe ibyo abonye, ngo ababwire ko mama Gisele yashizemo umwuka. Gisele yakomeje kuzunguza mama, asakuza cyane, avuga ati: "Ntiwapfa, uri muzima, Dativa arambeshye." Ahita abona agapapuro munsi ya mama we. Yahise aceceka, arekera aho kurira, afata ku gapapuro, asanga ijambo rya mbere rigira riti: "Ntihagire umuntu wereka runo rupapuro, ntihagire ubwira ibirurimo." Gisele wigaga mu wa kane w'amashuri abanza yakomeje gusoma ibintu mama we yari yanditse mbere y'uko apfa, agira ati: "Gisele, nshobora gupfa kuko ukuntu ndi kuribwa ntibisanzwe. Mama, papa na musaza wanjye bose uzi ukuntu bapfuye mu buryo butunguranye. Sinzi umuntu utumye mpfa, ariko unyishe niwe wishe umugabo wanjye, ari we papa wawe, hamwe n'ab'iwacu bose. Nimpfa uzitondera abantu b'inaha." Gisele yahise ashigukira hejuru. Akibyibazaho, yumva abandi bantu baje bihuta bagana mu nzu, nawe ahita abika ka gapapuro mu mufuka, yihagararaho, ntiyongera no kugaragaza agahinda na gato. Dativa ageze mu nzu nawe arumirwa, kuko umwana yari asize aboroga bidasanzwe, yaragarutse agasanga noneho yikomeje, yahanaguye n'amarira. Uwo mwanya mama we bamufurebye mu myenda myiza, cyane ko hari mu gitondo kandi nta bantu b'umuryango we bandi bari kubanza kuhagera ngo babone kumushyingura, bahita bakoresha isanduka berekeza mu irimbi, bajya kumushyingura. Gisele yari yakomeje kwihagararaho, yerekeye aho kurira, abandi bantu nabo bumiwe, ariko yabonye batangiye kunaga itaka hejuru y'isanduka, araturika ararira, ashaka kwinagamo ngo amukurikire. Abari aho baramufashe, baramukomeza, akomeza kurira cyane. Ageze aho yongera gutekereza amagambo nyina yasize amwandikiye, abona adafite impamvu yo gukomeza kuririra muri abo bantu yari yatangiye kubona nk'abatamwitayeho, bishe mama we, bamuroze, nubwo atarazi uwamuroze uwo ari we. Yihanaguye amarira, asaba abari bamufashe kumurekura, arababwira ati: "Nimundeke, sinongera kurira, ntabwo byongera rwose." Abantu benshi bari bafite agahinda, bari kwibaza ukuntu uwo mwana wari ukiri muto, wari ubuze mama we yari asigaranye, agiye kubaho muri ubwo buzima. Mu gutaha, bamaze gukaraba intoki, batangiye kuganira. Dative wari wiyemeje kumurera aramwegera, aramubwira ati: "Reka mbe ngiye mu rugo, ndaza kukureba mu kanya. Nubishaka uze mu rugo uba uryamye, ibindi turabyitaho." Gisele yaramubwiye ati: "Reka njye kuryama kuko nta ribi, ndumva umutwe uri kundya kubera kurira cyane." Yumvaga yizeye Dativa cyane. Atekereje ku magambo yasomye kuri ka gapapuro, abona abantu bose bari ahari abarozi havuyemo Dativa. Uwo mwanya ahita agenda ajya kuryama. Nyuma y'icyumweru, Gisele yari amaze kwakira ko mama we yapfuye, nubwo agahinda kari kose. Aho kwa Dativa nta sano n'imwe bari bafitanye, uretse ko ari we yizeye mu baturanyi bose no mu bandi bantu bose bifuzaga ko ajya kubana nabo, kuko Dativa yababaga hafi, basurana inshuro nyinshi. Nubwo bwose Gisele yari abaye imfubyi akiri muto bigeze aho, iwabo bari bafite amasambu ahagije, ayo mama we yari yarasigiwe n'iwabo, nawe yari yaraguranye n'umugabo we, ari we se wa Gisele. Kuri Dativa byari amahirwe akomeye, kuko yari agiye kujya ayahingamo yitwaje ko ari umwana. Dativa yari afite abana batatu: umuhungu w'imyaka 17 witwaga Shema, umukobwa w'imyaka 13 witwaga Hirwa, n'akandi gahungu gatoya kitwaga Ernest. Bose bari mu biruhuko kimwe na Gisele. Ikiruhuko cyarangiye barabaye inshuti, baramenyanye, barabaye nk'abana bavuka ku babyeyi bamwe. Igihe cyo kwiga cyarageze, amashuri aratangira. Gisele nawe yitabwaho nk'abandi bana, agurirwa imyenda y'ishuri, ahabwa n'ibikoresho byose bikenewe. Nyuma y'imyaka 2 arangije mu mwaka wa gatandatu w'amashuri abanza, ibintu byose byarahindutse, abuzwa gukomeza kwiga kugira ngo ajye afasha Dativa mu mirimo. Yaramubwiye ati: "Jeze, ubu wowe urangije amashuri yawe, ntabwo uzasubira kwiga na rimwe. Tugiye kujya dukorana, tujyane guhinga, twahirire amatungo, ubuzima bukomeze. Abandi bana nabo bazakomeza kwiga, ariko we ntibishoboka." Gisele yaramwinginze ati: "Mbabarira basi ndangize mu wa gatatu wa segonderi, wenda nzavemo njye gushaka ikindi kintu cy'umwuga niga." Dativa yari yarahindutse, atakimwereka inyinya. Yamukubise urushyi rwo mu matwi araziba, amara nk'iminota 5 yataye ubwenge. Yamuciye mu maso, aramubwira ati: "Uramenye ntuzongere kumvugiramo na rimwe." Gisele yabonye ko ibintu byose byahindutse, yihagararaho, yemera ku ngufu ibyo bamubwiraga. Abandi bana ba Dativa bose baramurebaga, Shema bari umugirira impuhwe. Yasakurije mama ati: "Ni gute utinyuka kumukura mu ishuri? Mama, uragira ngo umuntu ungana atya agufashe guhinga? Ubundi ahinga ahangana iki ku buryo utashaka abakozi?" Nyina yararakaye, amufata amatwi, amukururira mu kindi cyumba, aramubwira ati: "Shema rero, ntega amatwi nkubwire. Uriya mukobwa niwe rufunguzo rw'iterambere ryawe. Imirima yabo irimo ibibanza byiza, inzu nyina yabagamo nayo ni nziza, yavamo amafaranga menshi. Umuntu yanayituramo imeze kuriya, ni uko nyina yari umunyacyaro, aba yaranayishyizemo sima. None ushaka ko iki cyana kiga kikamenya ubwenge, kikazambuza kwigarurira imitungo yabo? Niwe mwana mukuru mfite w'umuhungu. Nutamenya ubwenge gushyigikire, uzapfa nabi." Yamukubise urushyi mu maso ati: "Mva imbere nonaha." Shema yasohotse afite ubwoba, areba Gisele mu maso, agira agahinda, amarira amanuka ku matama, aramwongorera ati: "Nsanga inyuma y'inzu nkubwire." Gisele yamusanze afite ubwoba. Shema aramubwira ati: "Nubwo bwose ntabasha kugusubiza mu ishuri, nkwijeje ko nibikomeza bitya nzakuba hafi, kandi nujya umbona, ujye umbonamo umuntu ushobora kugutabara. Simeze nka mama, simeze nka Ernest, kuko nawe nabonye atakwishimira, simeze nka mushiki wanjye Hirwa, nawe mba mbona atari shyashya, ariko nyizera, nta kizakubaho mpari." Gisele yaramubajije ati: "None se mama wawe yakubwiraga iki mu cyumba?" Shema yaramubwiye ati: "Mama yambwiraga ko nta jambo mfite muri uru rugo, ko ngomba kumutega amatwi kandi ngakora ibyo ambwiye byose. Ariko ibyo si ikibazo, njye n'ubundi navuye mu ishuri, sinzasubirayo. Ernest na Hirwa nibo biga. Humura rero, nzajya ngufasha mu mirimo yose." Gisele yakomeje gukora imirimo ivunanye, akajyana na Dativa guhinga mu mirima y'iwabo, Shema agasigara yahira, ubuzima bukomeza butyo, ariko n'aba bana bandi bakomeje kwiga. Gisele yabaga yagiye guhinga, haba habura isaha imwe ngo abandi bahinzi batahe, agataha mbere yihuta, agateka. Dativa yahagera yasanga bitarashya akamukubita, amubwira ati: "Kuki nta bwenge ugira Jeze? Kuki uba ushaka kwigira nka mama w'ikigoryi warwaye agapfira mu nzu nta muntu ubizi? Umwana w'ikigoryi nka nyina gusa. Ubundi nyoko yarinze gupfa utabona ko arembye ngo ubimenyeshe abaturanyi tujye kumuvuza? Nawe yari ikigoryi, ubundi ko icyo atabimenyesheje abantu ngo bajye kumuvuza? Warangiza ugashaka kunyicisha inzara mvuye kukuruhira." Ayo magambo yamuryaga mu matwi. Dativa amubwira ko aba avuye kumuruhira, noneho bikamubabaza kurushaho. Umunsi umwe, mu ijwi rirenga, Gisele amaze kugira nk'imyaka 17, yabwiye Dativa ati: "Umva dati." Dativa ararakara cyane ati: "Ukamvuga mu izina Jeze? Uratinyutse umpamagara mu izina ndi mama wawe?" Gisele yikanzemo, kuko nawe byari bimucitse, asaba imbabazi, aramubwira ati: "Mbabarira mama, ariko umenye ko amagambo uvuga nkomeretsa cyane. Kuvuga ngo ni njye uruhira, uba wibagije kandi njye tujyana guhinga? Uba wibagiwe ko imirima duhingamo ari iyacu? Imirima mama yasize siyo myinshi kurusha iyanyu? Si amasambu abiri yanyu duhingamo gusa? Ayacu ntituyahingamo ukwezi n'igice?" Ayanyu tukayahingamo iminsi 2? Ntiwanyweye mu ishuri abana bawe bagakomeza?" Dativa yahise amusimbukira, amufata mu makora, amuhondagura ibipfunsi mu mugongo hafi kuwuca, amubwira ati: "Nkakurera, nkagukura iwanyu ukiri uruhinja, nta handi ho kwerekeza ufite, warishwe n'amavunja, amaga kugera mu ijosi, ufite amagaragamba nk'ay'ibikeri, wamara kubyimba ukanyirata aho bigeze aho, ngo nduhira ubusa, ngo ntacyo nkumariye." Yakomeje kumukubita asakuza cyane. Shema ageze mu rugo yumva Gisele ari kurira. Yari ari gusaba mama w'imbabazi, amubwira ati: "Mbabarira, sinzongera." Shema yaturutse inyuma, akubita urushyi nyina mu mugongo, ati: "Ndavuze ngo murekere aho mama, ushaka kwica umwana w'abandi ngo bigende bite?" Nyina noneho yabaye nk'usaze, yibaza ukuntu Shema arwanirira Gisele n'ukuntu yahereye kera amubwira ko kwanga Gisele aribyo bizatuma agira icyo ageraho. Yarahindukiye aramubwira ati: "Nkwirukanye mu rugo rwanjye Shema, n'ubundi wamaze kuba umugabo, niyo mpamvu wigira intare ugashaka kunyica. Nutagenda ngenda ruvamo, cyangwa guhamagarira abapolisi mvuge ko wankubise, mvuge ko ushaka kunyica." Shema yamaze umwanya abitekerezaho, asaba mama w'imbabazi, arazimwima, aramubwira ati: "Singushaka mu rugo rwanjye, va hano ugende." Shema yatekereje ukuntu agiye gusiga Gisele iwabo muri urwo rugo rurimo abantu batamukunda, arongera apfukama hasi, abwira mama ati: "Mbabarira mama, sinzongera." Dativa yamusize aho apfukamye, azana umuhini w'isuka ngo awumukubite mu mutwe. Shema abona ko bikaze, ahita yiruka. Yigiye hirya, abwira nyina ati: "Noneho reka ngende, reka mbakire imyenda yanjye, mu minota 10 ndaba ngiye." Dativa yarabimwemereye. Shema afata utwe twose arapakira, agiye gusohoka abwira Gisele ati: "Mbabarira Gisele, nzi ko ngusize mu buzima bubi kurushaho, kuko ubu mama agiye kukugirira nabi akumpora, ariko humura, nzakomeza nkube hafi. Ntabwo njya kure, ngiye gukodesha inzu hafi aha ku buryo buri munsi tuzajya tubonana." Gisele yagize ikiniga, avuga nk'umuntu wataye ibyiringiro ati: "Nta kundi Shema, nta kundi rwose, genda. Nari nzi ko Hirwa wenda ubwo ari umukobwa tuzajya duhuza, ariko byaranze burundu. Akunda mama we, nawe aba yumva ko ndi umuntu wo kwangwa. Ahubwo mbabarire kuko ari njye utumye mama wakwirukana." Shema yamubwiye ko nta kibazo kirimo kugenda kwe, ahubwo ikibazo cyari gikomeye nubwo yaramusize aho hantu. Yagiye gukodesha inzu hafi aho, afata amafaranga yari yarakoreye, ajya kwiranguramo ibisheke, atangira kubicururiza muri karitsiye y'iwabo. Mama we Dativa yamunyuragaho ntanamusuhuze. Shema yamuhamagara ngo amusuhuze, akamwihorera. Yabaga avuye guhinga akamunyura ari kumwe na Gisele. Gisele yikoreye umutwaro munini w'ibyo basariye cyangwa ubwatsi bw'inka, akumva yajya kumutwaza akabura aho ahera. Gisele akamupepera, Shema agasigarana intimba ikomeye. Dativa yakomezaga kwitegereza uko Gisele yakoraga ari umukobwa mwiza uzi ubwenge, akibwira ati: "Ninkomeza gutinda nzisanga yatangiye kurambagizwa, umusore bazaba bakundana amugira inama yo kwiyandikishaho imitungo y'iwabo, nsigare nta kintu mfite. Guhera uyu munsi ntazongera gusohoka iwanjye, azajya akora imirimo yo mu rugo. Ikindi, ntaramara ukwezi akiri muzima kuko bamaze gukura. Ntabyitayeho hakiri kare nazaririra mu myotsi." Yatangiye kumwigiraho umwana mwiza, akajya amubwira amagambo meza, ntiyongera kumukoresha imirimo y'agahato. Gisele nawe biramutangaza. Buri munsi yanyuragaho Shema yabaga ari gucuruza ibisheke akamupepera, ariko noneho ntiyari akihaca. Mama we yahanyuraga ari kumwe n'abandi bakozi agiye guhinga, Gisele ntawe urimo. Hashize icyumweru Shema atamubona, yatangiye kumukumbura cyane, yiyemeza kuzajya iwabo akigira umwana mwiza kugira ngo nibura ataha amubonye. Yagiyeyo, ageze ku marembo asanga mama we ari hari, amwamaganira kure. Shema nawe mu buryarya bwinshi ati: "Mama, natekereje ku byo wambwiraga nsanga ndi umusazi. Wari uri mu kuri, kandi ubu niteguye kugufasha. Niba koko ari njye uburuhira nk'umwana mukuru, kuki utantega amatwi?" Nyina yamuhaye umwanya baraganira. Shema aratangira ati: "Nkurikije ukuntu ubuzima bugora, ukuntu mbona igiceri nabize icyuya, nasanze ibyo wambwiraga byari byo. Niba koko uko witwara kuri Gisele ari byo bizatuma mbona ikibanza, ndagushyigikiye, nanjye nagufasha nuko tutakibana." Dativa yarishimye, aramuhobera, aramubwira ati: "Erega kukwirukana sinabitewe no kukwanga, ahubwo nabitewe no kugira ngo ubanze utekereze neza. Noneho reka nkwibire akabanga: uyu mukobwa amaze kuba mukuru kandi yabaye mwiza. Nabonye ashobora kuzatanga Hirwa gushaka, cyangwa abasore baza hano akaba ari we bareba, umwana wanjye ntibamwiteho. Ikindi, Gisele amaze guca akenge, ashobora kwifuza ko imitungo y'iwabo ijya mu mazina ye." Shema yamweretse ko bimushishikaje, aramubaza ati: "None se ubwo dukora iki?" Dativa ati: "Mwana wanjye, ntacyo ntakora ngo mubeho neza. Kubera iyo mpamvu, ntega amatwi witonze, kandi nizere ko wahindutse koko ushyigikiye. Urabizi, twe ntabwo turi abakire nk'abandi, keretse muri iki gihe Gisele amaze hano nibwo ubuzima bwahindutse, kuko dukoresha imitungo y'iwabo nk'iyacu. Uriya mwana rero nshaka kumushyiraho nashyize umuryango we." Shema atunguwe cyane ati: "Ngo iki?" Mama we ati: "Wari uzi ko se abantu b'iwabo bapfaga bishwe n'iki? Wumva nyina wa Gisele yarishwe n'iki? Uriya munsi yapfuyeho yaje hano ari njye umwihamagariye ngo dusangire amaganura, akigera mu rugo ntiyamara iminota 10." Shema yagize ubwoba ati: "Noneho wari ubizi ko yapfuye mbere yo kujya kumureba?" Nyina aramusubiza ati: "Nari mbizi nyine, ni uko nijijishaga. Noneho icyiza cyanjye ni uko ab'iwabo bose nabahaga ibyo mbaha bagapfa hashize amasaha, ku buryo nta muntu wari kubinkekaho. Na Gisele niko tugiye kumugenza." Shema yarebye mama, aramubaza ati: "Mama, kuki wifuje kumaraho umuryango wa Gisele wose? Wenda kuri iyi nshuro birumvikana, tuzasigarana imitungo yabo, ariko se na nyina wabahoye iki? Nyirakuru wamuhoye iki? Sogokuru we na musaza we wabahoye iki?" Dativa ati: "Wimbaza byinshi, Shema. Bamwe nabaga nabagiriye ishyari kuko babaga bariyenge nka burara, bakanyemeraho, bakampa udushyimbo two guteka, namara kugenda bakanyisekera. Banyigiragaho abantu beza bagakabya, bagahora banyereka ko ndi umukene wo gufashwa. Nava kubahingira bakampemba utwo dufaranga, bakarenzaho udushyimbo, nkabona ari agasuzuguro, ari nko kumbwira ngo tudahari wapfa. Rero nahisemo kujya ndoga umwe umwe kugira ngo agasuzuguro kagabanuke. Gusa iyo umwe yapfaga, ubwo byabaga ari ibirori. Bantumiraga nk'umuntu bizera, akaba ari njye ubatekera, nkabakorera utuntu twose ntibankeke." Yarirakaje, abwira Shema ati: "Niba ubeshya ukabibwira Gisele, uzapfa. Ugiye kumfasha turoge Gisele, namara kunywa uburozi mu maganura cyangwa mu cyayi, nubwo haba mu gikoma, mpite mutuma ahantu hakure apfireyo, bagire ngo yishwe n'ibindi. Icyo wowe ugomba kumfasha ni ukugeza kumusura hano, ukamwigiraho umwana mwiza, akabona ko natwe tumukunda. Noneho sinshaka ko apfa ndakariye, umuzimu utazantera. Uku kwezi kose mbere y'uko apfa agomba kuba abayeho neza, nta mirimo ivunanye akora, ku buryo azapfa azi ko nta muntu mwiza nkanjye ubaho. Ngiye kujya njya mu rusengero, azibwire ko ariho hatumye mpinduka. Inzu y'iwabo ajya kuyisukura buri kwezi, yanze ko tuyigurisha. Ibyangombwa by'imirima niyo birimo. Nta kundi nabigenza ngo mbibone namwigizeho umwana mwiza, nubwo bitaba binyanditseho ariko ari njye ubibitse." Shema yarahagurutse, abwira mama ati: "Ntarebe, ndagushyigikiye, n'ibindi uzakenera ko ngufashamo uzambwire, ndahari." Yabaye nk'ugiye gusubira aho yabaga, mama aramubwira ati: "Kuki utamusuhuje se? Genda umusuhuze, gahunda zitangire. Unabishaka wagaruka kuba hano ukareka gukodesha." Shema yaramubwiye ati: "Kugaruka hano byo nabikora, ariko nkigumira mu kazi kanjye ko gucuruza ibisheke." Yagiye guhobera Gisele afite agahinda kenshi. Yamugeze aramuhobera, aramukomeza. Gisele ayoberwa ibibaye, yumva amarira atangiye kumugwa mu mugongo. Yasabye Shema kumureba mu maso, asanga yarize, amarira ari kumanuka. Aramubaza ati: "Shema, wabaye iki?" Shema ati: "Nari ngukumbuye cyane, Gisele, kuko ubona ndumva ari nk'inzozi." Gisele ati: "Oya, wimbeshya, uri kurizwa nuko nkumbuye gusa." Shema ati: "Sibyo biri kundiza. Ikindi kiri kundiza ni uko nkumbura umuntu utankumbura, ngakunda umuntu utankunda." Gisele yatunguwe n'ibyo Shema avuze, aramubaza ati: "Uri kuvuga ibiki, Shema?" Shema ati: "Ariko se mbikubwire ntejeze? Kuba utankunda kandi njye ngukunda, hari ikinyoma mvuzemo? Kuba ngukumbura wowe utankumbura, hari ikinyoma kirimo? Kuba umfata nka musaza wawe, wumva bihagije?" Gisele yikije umutima, aramubwira ati: "Shema, nta kuri na kumwe wigeze uvuga. Njye ngukunda kurusha uko ubitekereza, kandi nagukunze kuva nkigera hano. Sinahakana ko ngufata nka musaza wanjye, ni rwo rukundo ngukunda, ariko ndabizi ko utari we. Ndagukumbura buri munsi. Kuva wava hano nta gahenge ndabona." Shema yahise amurekura, aramubwira ati: "Ndagiye, kandi wicunge. Nzajya nza kurara hano rimwe na rimwe, gusa niwowe uzajya uhanzanye. Hari byinshi nifuza kukubwira, gusa sinabona aho mbihera. Ndagukunda, Gisele, ariko uyu si wo munsi wo kubikubwira. Kubivuga mbitewe n'impamvu ikomeye. Witekerezeho, wumve niba hari amarangamutima umfitiye, wumve ko wankunda birenze ibyo gukunda musaza wawe. Nitubona igihe cyo kuganira, byose tuzabiganiraho." Dative yabareberaga ku ruhande, akumva afitemo ubwoba bw'uko Shema ashobora kuba ari kubwira Gisele ibintu byose. Gusa yihagazeho, agiye kumusezera. Shema aramubwira ati: "Mama, ndagushyigikiye, ubyumve. Reka mbe ngiye mu kazi, nkomeze kumva ukuntu ifaranga rivuna." Muri iyo minsi Gisele bamwitayeho, agira ngo hari icyabaye. Mu gitondo yasangaga Hirwa atetse igikoma, kandi ako karabaga ari akazi ke. Saa sita Hirwa ati: "Ntuteke n'ijya uteka." Gisele agasigara ntacyo gukora afite. Icyo atari yemerewe ni ugusohoka mu rugo gusa, naho ubuzima bwo mu rugo bwari bwiza cyane. Dative yaramwubahaga, akamwigiraho umwana mwiza, yewe akamusaba imbabazi kubwo kuba hari aho yamufashe nabi. Rimwe na rimwe akamuzindukana bakajyana mu rusengero mu masengesho yo mu gitondo. Shema we ntiyongeye gutora agatotsi. Yararaga yibaza ukuntu azatabara Gisele, bikamucanga. Yifuzaga kumucikana, akabura aho azacikira. Nanone yifuzaga kumubwira ibyo mama ari kumutegurira, ariko akabura aho abihera. Yifuzaga kubuza mama yo gukora ibyo yashakaga, ariko yatekereza ukuntu kuva agifite imyaka 14 yamukuye mu ishuri, akumva byose ari imfabusa. Kugira ngo ajye amenya amakuru yose, yaganirije mushiki we Hirwa, avugana na Ernest murumuna we, abigiraho inshuti ikomeye. Muri iyo minsi yatangiye kujya basohokana, akabatembereza ahantu heza batazi, akabagurira ibyo kunywa batamenyereye, bamwiyumvamo kurushaho. Rimwe yabasohokanye bari kumwe, Ernest yaratangiye ati: "Shema, nsigaye nkwishimira cyane, ariko mfite ubwoba bw'uko nyuma y'ejo cyangwa ejo bundi tuzagira ibyo dupfa byinshi. Ejo Gisele namara gupfa, Tukagabana ariya masambu y'iwabo, ntituzapfa ibyo guhitamo ikibanza. Uzambabarire, hariya iwabo ahubatse inzu hazaba hanjye, ufate ahandi ushaka." Ernest yari yanyweye yasinze. Hirwa ahita amuca mu ijambo ati: "Reka kuvugira ibyo bintu hano mu kabari, nta n'isoni." Shema tumugane nareke tubanze tugere hanze. Yahise abasohora baganirira hanze. Hirwa ati: "Ejo nyine niwo munsi wa nyuma wa Gisele, ndamuvangira mama ahita amutuma mu mujyi aze kugwa mu nzira." Ernest rero yayagaye kubera ko napfa ibyabo byose tuzabikoresha uko dushaka. Ikintu kigoranye ni ukubona ibyangombwa by'amasambu, ariko ubu agapapuro namaze kukandika, nagashyize no mu myenda azagenda yambaye nubwo watabizi. Shema yibajije iby'ako gapapuro, yigira nk'umuntu uzi iby'uwo mupangu wose, ntiyagira icyo amubaza, aramureka. Bahise bataha. Iryo joro ajya kurara iwabo n'igare rye arijyanayo. Mu gitondo yabyutse yitakisha umutwe, avuga ko atajya mu kazi, ko arajya gucuruza ibisheke byaraye nyuma ya saa 9. Nyina yishimiye ko bagiye kwiriranwa, bategura ibyo kurya. Shema ati: "Mureke mbafashe guteka, ntabwo mperuka uturimo two mu rugo." Mama we yari yigendeye ajyana na Ernest kureba imirimo yo kwa Gisele kugira ngo yireberemo umwiza. Ubwo Shema nawe yisigaranye na Hirwa mu gikoni. Shema yaramubajije ati: "Hirwa, kuko nawe ushaka ko Gisele apfa?" Hirwa ati: "Ntabwo mbyifuza, kuko Gisele ni umwana mwiza pe, ariko mama na Ernest nawe nibyo mwifuza, ubwo rero nta yandi mahitamo mfite." Shema ati: "None se apfuye byakubabaza?" Hirwa ati: "Ntibyabura, gusa nanone nkwiriye kureba imbere kurusha agahinda nagira apfuye." Shema ati: "Ese uratekereza ari wowe bari gupangira ibintu nka biriya byaba bishimishije?" Hirwa yikije umutima ati: "Shema." Yabuze icyo avuga. Shema akomeza kumubwira ati: "Hirwa, urabizi ko ngukunda, uri mushiki wanjye nubaha, ariko mbabarira umfashe turwane ku buzima bwa Gisele. Niwemere ko Gisele apfa ubigizemo uruhare." Hirwa ati: "None uragira ngo bigende bite? Nadapfa ko mama aziyahura. Reba nawe igihe yahereye abarira iriya mitungo." Shema ati: "Ibyo ndabizi, ariko si byo. Gisele nta kibi yabakoreye. Nubwo uri kuvuga ko nanjye mbyifuza, siko bimeze, ntabwo nshaka ko apfa." Hirwa yagize impuhwe, abitekerezaho, aravuga ati: "Erega ni mama wabinshyizemo, nawe ubundi njyewe sinifuza ko apfa." Shema ati: "Uwo mutima ukomeye utyo wawukuye hehe, umutima wo gukora ibintu nawe ubwawe udashaka?" Hirwa ati: "Wibitindaho, ahubwo mbwira icyo tugiye gukora nonaha ngo tumurokore." Shema yarishimye, aramubwira ati: "Banza umbwire ibintu byose uko mwabipanze, unambwire ibyanditse ku rupapuro wamushyiriye mu ikote, nanjye nkubwire uko tubigenza." Hirwa arabimubwiye, amubwira n'ibyari byanditse ku rupapuro yari yashyize mu myenda ye. Hanyuma Shema ati: "Noneho bikore nk'uko wabipanze, nujya kujyana ibyo kurya ku meza n'icyayi nyine umbwire mbyijyanireyo." Nyina na Ernest bavuye aho bari bagiye, baza bishimye bisetsa, basuhuza Gisele bamusekera, bicarana nawe ku meza, baba bategereje ko ibyo kurya bihagera. Shema yabwiye Hirwa ati: "Wowe buganiriza mama, umwongorera cyangwa umuhagurutse mubivugire hanze, umubaze niba umuntu anyweye uburozi muravangira Gisele mu cyayi hari umuti yanywa agakira. Noneho nanjye ndakwereka icyo gukora. Ndabizi nawe waruga umuntu adafite uwo muti. Wowe umushukashuke mpaka awukweretse." Barabikoze. Hirwa ajya kuganiriza mama we, amusaba ko bajya hanze bakavugana. Bageze aramubaza ati: "Tuvuge nibeshye nkanywa icyayi ndaha Gisele, wamvura? Wabona umuti wo kumvura?" Dativa ati: "Umuti ndawufite. Urumva se waruga umuntu udafite umuti wo kumuvura? Umuntu abanza gucika intege, akongera akamera neza mu kanya gato, amara akamurya, akongera akamera neza, gutyo gutyo mpaka apfuye. Rero iyo ubonye umuntu agaraguritse bwa mbere ushaka kumuvura nyine, uhita umuha uwo muti." Yagiye kuwumwereka, Hirwa arishima, ahita ajya kubibwira Shema. Shema yari yabwiye nyina ko arihera Gisele icyayi kirimo uburozi kugira ngo yizere ko nawe amushyigikiye 100%. Baricaye bararya, barangije kurya ikiganiro ari cyiza, Shema na Hirwa bajya kuzana icyayi. Shema yabwiye Hirwa ati: "Ubwo mama yakweretse aho umuti uri, reka abe ari we duha icyayi kiroze, Gisele tumuhe ikitavangiye. Mama namara kuzengerera uhita umuvura, njye na Gisele turaba tugeze kure." Hirwa ati: "Ariko wasaze ngo turoge mama?" Shema ati: "Mureka abanze yumve ukuntu Gisele yari gupfa agaraguritse. Icyiza kirimo ni uko umuti wawubonye, ahubwo ugenda uwushyire hafi yawe ku buryo urahita uwuha mama atabanje kugaragurika cyane." Hirwa ati: "Shema, mama ntabwo twamuha uburozi, ahubwo hari ikintu mbonye cyo gukora. Bose tubahe icyayi kimeze neza, iki ngiki kirimo uburozi tukimene." Bakomeje gusigana, mama wabo ari we Dativa ahita abasangayo ati: "Ko muri gutinda?" Yabwiye Hirwa ati: "Nizere ko ako gakombe gatukura ariko wavangiyemo. Shema wamubwiye?" Nyina yahise afata akandi gakombe agako kari karimo uburozi. Mbere yo gusigana, Shema na Hirwa bari bamaze kuvanga uburozi mu kandi gakombe gatandukanye n'ako bari bemeranyije na mama wabo. Babonye agafashe, Hirwa agira ubwoba, agiye kumubwira ko bibeshye, Shema aramubuza. Mama yikomereje aho abandi bari bicaye, agenda asomaho gake gake. Shema yabwiye Hirwa ati: "Ibyo wavugaga byari byo, ariko byose birapfuye. Mama aje kucyijyanira. Rero gahunda zirakomeza uko twazipanze. Numara guha mama umuti, ndaza ngo utware nawe, bataza kukwica we na Ernest. Cyangwa uhitemo uwo muti uwumpe nsigare hano, ujyane na Gisele." Hirwa yagize ubwo baramubwira ati: "Reka njyane na Gisele, wowe uze gusigara hano. Mama ndamuzi, amaze kunywa agakira yanyica, yambonamo umugambanyi kandi ndusha imbaraga. Ariko wowe wenda wagerageza kwirwanaho kuko uri umusore." Bazaniye abandi icyayi mu bukombe, nabo bizanira icyabo. Mama we akinywa areba cyane Gisele yisetsa, amubwira ati: "Numara kunywa icyayi uhita ujya mu mujyi, umbwirire uriya mutayeri ampimire igitenge cyiza kigabanyemo kabiri, narangiza kudoda ku musozo ukinzanire. Amafaranga ndayakoherereza umaze kugerayo." Gisele nawe ati: "Ntarebe, ndahita ngenda." Hirwa nawe ati: "Rero Gisele, ugende wambaye ka gakote k'umukara, karakubera cyane." Bamaze kunywa icyayi, Gisele arahaguruka, yambara imyenda Hirwa yamuhitiyemo, asohoka amuherekeje. Bageze ku irembo, Hirwa abwira Gisele ibintu byose nta na kimwe akuyemo, amubwira ko nawe yifuzaga ko apfa, ariko musaza we Shema akaba yabimukuyemo, nawe akabitekerezaho agasanga ari byo. Yamusabye imbabazi, Gisele amubabarira afite ubwoba bwinshi. Hirwa yamusabye gusoma agapapuro kari mu myenda yambaye, amubwira ko ariyo mpamvu yamusabye kuyambara. Gisele asomye ibyanditse harumirwa. Hari handitseho ngo: "Nitwa Gisele, nta mubyeyi, nta muvandimwe cyangwa mwene wacu ngira. Data Iva niwe wandeze, nimfa azaba yemerewe gusigarana iby'iwacu byose kuko niwe mubyeyi mfite. Nimfa bitunguranye nk'uko ab'iwacu bapfuye, wenda muzabona uru rupapuro. Iwacu dufite umuvumo w'urupfu tugendaho, ntazi iyo wavuye, rero bizubahirizwe. Ibyangombwa by'ubutaka biri iwacu, nimfa azaba byemerewe." Igitangaje kurushaho mu byari byanditse kuri urwo rupapuro ni uko byari binasinyeho, hariho na nimero ze z'indangamuntu. Gisele yarumiwe, ahobera Hirwa, aramubwira: "Turakoze cyane Hirwa, urakoze kumbwira ukuri kose kandi wakoze kuntabara. Gusa ndumva ngize ubwoba, mama warampangayikishije." Bataragera kure, Shema yahamagaye Hirwa yabize icyuya, afite ubwoba bwinshi, aramubaza ati: "Hirwa, umuti ni uwuhe ko mama agiye gupfa?" Hirwa ati: "Reba hejuru y'icyo kibo." Shema ati: "Nta hantu namwe ntashakiye. Mama abanje kwigaragura hasi, agaruye agahenge ho gato, ajya mu cyumba wari urimo, mbona ari gushakira ahantu hose ngo awunywe, arawubura, arongera agwa hasi arigaragura, nanjye ndaza ndawushaka ndawubura. Uri hehe ko nawubuze?" Hirwa yagize ubwoba, agiye gukura agatambaro mu gakapu yari yitwaje ngo yihanagure, kuko akimara kumva uko bimeze icyuya cyahise kimanuka, asanga umuti yawunaze muri ako gakapa yibagiwe. Yabwiye Gisele ibibaye, bahita batega igare bihuta bagana mu rugo. Hirwa yageze mu rugo mama we Dativa amaze gushiramo umwuka. Shema yararize arahogora. Ernest utari uzi ibijya mbere ahita amenya ko bafashe uburozi bari guha Gisele bakabuha mama we, bizeye ko nibumagaragura baramuha umuti, nawe ugatwarwa na Hirwa, none akaba apfuye. Yarisajije ashaka kubarwanya bose, we na Shema bahita bafatana mu mashati bararwana karahava. Gisele wari urusimbutse yagize agahinda bitewe n'uko uwo murambo wa data wari uryamye aho hasi, aho abana be bari gusubiranamo bari kuwurwaniraho. Hirwa nawe ari kugerageza uko ashoboye ngo yitambike bareke kurwana. Nta kindi yatekerejeho, Gisele yahuruje abantu baza gutabara, gusa ntiyavuga ko Shema na Ernest bari kurwana. Yavugaga ko umukecuru apfuye, kuko iyo avuga ko bari kurwana, abantu bari gukeka ko umwe muri bo ari bumwishe. Abari bahuriye bageze mu mbuga, Shema na Ernest barekeraho kurwana, bafatanya n'abari baje gutabara gukura mama wabo hasi ku itaka aho yari aryamye, bamushyira ku gitanda, batangira kubahumuriza. Nyuma y'ikiriyo, urwango rukomeye cyane rwavutse hagati ya Ernest n'abo bavukana bose. Kuri Gisele we biba akarusho. Yabonye nakomeza kubana nabo bizarangira yishemo umwe, ahitamo kwigendera. Hirwa nawe yangaga Shema kuko yavugaga ati: "Yatanshuka, Gisele niwe wari gupfa kuko we nta sano dufitanye. Ikindi twari kubaho neza, none byose birangiye mbuze mama." Gusa nanone yitekerezagaho akishinja ikosa ryo kuba yaratwaye umuti mu gakapa ke. Urwango yangaga Gisele narwo rwariyongereye. Shema abibonye abwira Gisele ati: "Ngwino twigendere, Hirwa namara gutuza tuzagaruka." Gisele yaramubwiye ati: "Reka nsubire mu nzu ya mama nibesheho kuko maze gukora, wowe ugumane na mushiki wawe. Niwumva utabana nawe ushaka ahandi ujya, tuzajya tuvugana." Shema aramubajije ati: "Ko nakubwiye ko ngukunda, nkagusaba kubitekerezaho, wafashe uwuhe mwanzuro?" Gisele yaramusubije ati: "Sindafata umwanzuro, reka agahinda ka mama we gashire, tuzaba tubivuganaho." Igihe cyarageze, Gisele abwira Shema ko amukunda kandi ko yiteguye gukomeza kumukunda ubuzima bwe bwose. Yaramubwiye ati: "Shema, waranyitangiye kuva kera, ugera ubwo ubura mama wawe kugira ngo mbeho. Sinzi icyo nakwitura kindi, kandi ntugire ngo kugukunda ni inyiturano y'uko wandwaniriye gusa, ahubwo ni uko bindimo." Hirwa wari warabarakariye bombi yageze abitekerezaho neza, asanga Gisele yarababaye kuva akiri muto kandi bigizwemo uruhare na mama we ari we Dativa. Yahamagaye Ernest amusaba kugaruka bakajya gusaba imbabazi Gisele na Shema mbere y'uko bakora ubukwe. Ernest nawe yarabyemeye, batumira Gisele na Shema mu rugo, baraganira. Hirwa aratangira ati: "Gisele, nizere ko Shema yabikubwiye. Urebye nta mpamvu twari dufite yo kwitwara kuriya. Mama yabonye inyiturano y'ibyo yakoze. Uretse kuba yaragambiriye kukwica, niwe wishe ab'iwanyu bose abarozi. Nabimenye mu kwezi kwa nyuma yapfuyemo, yabimbwiye agira ngo nawe tukwivugane." Gisele nibwo yaramenye ko burya Dativa ari we wishe mama we, akica nyirarume na ba nyirakuru abarozi. Yumvise umujinya uzamutse, ashaka kuwugaragaza, abona biraba bibi kurushaho. Yumva iby'urukundo rwe na Shema birangiriye aho, abanza gutuzaho gake, arareka Hirwa akomeza kuvuga ngo arangize nawe avuge, ababwire ko iby'ubukwe bihagaze kandi ko atazabababarira. Hirwa yakomerejeho ati: "Natwe twabuze mama, ariko niwe wizize. Ernest atubabarire njye na Shema, kuko iyo tudakora ibyo twakoze aba akiriho, ariko wowe Gisele uba warapfuye. Ujye ushimira Shema kuko yatabaye ubuzima bwawe." Ernest nawe ntiyari azi ayo makuru, kuko uretse kuba nyina yaramubwiraga ko bagiye kwivugana Gisele bagasigarana amasambu, nta kindi yari azi ku bijyanye n'urupfu rw'abo mu muryango we. Bose bamusabye imbabazi, bazisabye ku bwa nyina watumye abaho nta muryango agira. Gisele agira ikiniga, ibyo yaratangiye gutekereza by'uko atabababarira arabihindura. Yarababwiye ati: "Ukivuga ko mama wanyu ari we wishe mama, binyibukije agahinda nagize nkimubura kiyongeraga ku ka papa. Nageze hano mama wanyu amfata nabi, wowe na Ernest mukamushyigikira. Shema niwe wenyine waranganiriraga atazi imigambi mibi ya mama wanyu." Yikije umutima ati: "Ndabababariye kandi ndi hafi kubana na Shema. Muzatube hafi twubake umuryango, buri wese muri twe abere mugenzi w'ababyeyi be batari." Shema yatekerezaga ko yagize uruhare mu rupfu rwa nyina, ko hari ukundi byari kugenda bakarokora Gisele batabigenje nk'uko babikoze. Yabasabye imbabazi, nawe abashimira ko basabye imbabazi, ashimira Gisele kubwo kuba bababariye bose, barahoberana, barasangira, umunsi urangira neza bagaruye umwuka mwiza hagati yabo, banapanze gahunda z'ubukwe zose uko zizagenda. Ngushimiye ko tugiranye ku musozo. Inkuru nk'izi zizakomeza kunyura kuri uyu muyoboro. Niba hari iriho utarumva, wazafata umwanya ukayumva, kandi nizeye ko nayo izagushimisha. Niba udukurikira umunsi ku wundi, uri uwo gushimirwa, kandi nawe utwumvise bwa mbere, uri uw'agaciro kuri twe. Ushobora no gukora subscribe kugira ngo uzabe uwa mbere mu bazumva inkuru tuzabagezaho ubutaha. Ntimuzacikwe n'inkuru z'ubutaha, mwese abakunda inkuru tubagezaho.